avuye mu kabari yashyushye, ari imbura yahagaze, arumva yasaze, araje ahise yurira umugore, uwo mwanya ari mu bitotsi. Mumeze mute hell guys, ndabasuje cyane by'umwihariko rwose, ubwo murabizi ko mbakunda cyane, mba ndaha ku bwanyu mvuga ibijyanye n'ibyubaka muryango, ibi byubaka ingo z'iki gihe zasenyutse, kubaka ingo zajanjaguritse, mva mba ndaha ku bwa byose. Uyu munsi noneho tugiye kurebera hamwe ibintu bijyanye no kugira inama abantu cyangwa se gusubiza ikibazo umuntu yatubajije. Hari ikibazo cya mbere kiragira ati: ese ni iki gituma umugore n'umugabo babana bakabasa nk'aho mbese umugabo akaba yakima umugore cyangwa umugore akima umugabo? Hanyuma undi atugisha inama yatubwira ati: ese ubundi bibaho ko umugore n'umugabo iyo bari gukora sexe yabo babanza kubiganiraho cyangwa se akamusaba? Ibyo bintu tugiye kubivuga byinshi byinshi, tubivange. Buri muntu arumva igisubizo cye, yumva inama ye, yumva inama ye. Hari ukuntu ibintu bikorwa mu ngo binatangaje rwose, ukareka kuvuga si ibintu biratangaje rwose. Umugore akicara akaba yavuga ati: njyewe muri minsi ndumva ntashaka gukora imibonano mpuzabitsina, numva narayihaze, numva ntabishaka. Bitewe n'iki, bitewe n'ibyo ahugiyemo, hari wenda ashobora kuba nta wa mitu n'abahugiyemo. Umugabo akaza, umugabo yashaka kuryamana nawe, umugore akamwima pe, akamwima ati: njye simbishaka muri iyi minsi, numva ntashaka gukora ibintu, numva ntazi uko bimeze. Umugore akaguma muri ayo, umugore ugasanga niba baryamye, umwe aryamye nka hano, undi aryamye nka hariya, bateranye ikibuno. Mbese ibintu nyine byaranze, ntibashaka gukora imibonano mpuzabitsina. Bikagenda gutyo, ugasanga umugabo nawe hari ukuntu ariko abagabo babitera abagore. Ugasanga umugabo avuye ku kazi, niba avuye ku kazi ntahise ataha mu rugo ngo aganire n'umugore we, oya, asajya mu kabari. Avuye mu kabari araje, wenda umugore yamutegereje ngo basangire, aramubura. Saa yine ziragera, saa tanu, saa sita, saa munani, umugore ajya mu buriri arasinzira. Nawe basa igitotsi cya saa munani, kuba ukirimo umuntu akaza akakubyutsa. Noneho edefa abagabo bagire, avuye mu kabari yashyushye, arumva imbura yahagaze, arumva yasaze, araje ahise yurira umugore, uwo mwanya ari mu bitotsi, arahindukije, umugore ari mu bitotsi, umugore ntiyanabitekerejeho. Ugasanga mbese ari gutyo, ameze gutyo, noneho umugore bikamubangamira cyane, agashobora kumara umwaka atumva sexy cyari cyo nimba iryo cyangwa ibiha, nawe bikagira bikamuvamo. Nicyo gitera yangaruka wa mugore avuga ati: njyewe arabihaze, sinyibishaka, sinyigushaka, mbabarire cyane. Ibintu nk'ibyo, icyo nacyo kiri mu bintu bituma koko sex ishobora gutandukanya umugore n'umugabo. Ikindi, hari abagabo rwose bihorera ku bushyuhe pe, bakoresha amatsapu, basanga yirwa ku matsapu, areba amavidewo y'abakobwa bambaye ubusa, ubwo yiriwe mu rugo ari kureba. Hari ibintu tujye dukora ni ukuri bitangaje, ukabona umugabo yiriwe mu rugo ari kuri WhatsApp cyangwa se ari ku mbuga nkoranyambaga runaka, hariho umukobwa uri kubyina, hari umukobwa uri kwimansoza ibiki n'ibiki, umugabo agashyukwa. Uwo mugore ashobora kuba ari kumesa, akagenda agahura utuntu umugore mu byo ari gukora, tuvayo nkubwira, akaba aragiye ari akambere, ukaba akasubirayo. Umugabo agasura kuri ya telefone nyine, n'ubundi ni hahandi avuye muri cya gikorwa, akongera akajya guhamagara umugore, akongera akajya guhamagara umugore, ubwo akagira akabiha akavuga ati: ku bundi ubundi nk'ibi bintu ni ibiki? Nk'umugabo uhora aza buri kanya buri kanya buri kanya buri kanya, yiriwe mu rugo buri kanya buri kanya buri kanya, ugasanga ameze gutyo. Nawe akabirambirwa akavuga ati: tu sinzongera kubikora, njyewe ibintu nk'ibyo byawe uhoramo ntago mbishaka. Hanyuma iyo wa mugore ahakanye kuvuga ati: ntago nzongera, ikireba ni iki? Umugabo aravuga ati: ubwo umugabo umugore yandambiwe, ndashaka abandi. Yashyuka akajya kureba abandi, yashyuka akajya kureba abandi. Ugasanga noneho kwa kuntu bari babanye birahindutse, hari ikibihinduye, kandi ariko umugabo niwe yabiteye.
Nago ubuntu nari wowe wenda uri kumesera mu naguhamagara ushyiramo igitunguru mu naguhamagara guhamagara go mushyuka buri kanya mu gihe nibo bagabo bahorana umushyuka kubera iki bya kabitera sumugura yagire santime icyo ni icya mbere ni telefoni niba abakobwa babonye bameze gutya bagize gutya agashyuka kajya kwataka umugore nyamara bari kumubangamira ku kindi cya kabiri ku kindi cya gatatu kijye kibagobagore hariko n'umugore ajya nko muri wanapo cyangwa agafata na polonaka ushinge cyangwa agapira bikamuhuza umugabo burundu bikamuhuza umugabo ugasanga ntagishaka gukora imibonano mpuzabitsina rwose bijya bintu bikora mana biguhinduraho ikintu ku buryo usigara muri wowe wumva utakibishaka hanyuma umugabo yamugoraho akumva umugore ntiyoroshye akumva umugore nta bushake akumva umugore ntaki ntabanze ngo amubaze impamvu cyangwa se atekereze banabiganireho icyo yihutira ubwo nyine yihutira kumucinya umugore yanze byanze byananiranye urwo rugo ntabwo ruba rucyubatswe hejuru ya sex ugasanga ibintu birangira birahiye noneho ugasanga kiri nanone umugabo ari aho yirirwa mu bana nyine b'abakobwa yaharongoye yagize ate araje umugore yiriwe mu rugo yiteguye umugabo araza munsi ni weekend dufitanye amasaha ya n'aya n'aya ibintu bimeze gutya ibintu biri bushye hari bushye umugabo akaza yagihaze yagisesemwe umva yumva nta n'ikintu bimaze yumva nta we adashaka no kureba n'umugore we pe kaza ite yihinira mu buriri yari inkoko yari yanyweye yahaze yarongwe ashaka kujya no ku meza ashaka kunyikura ibyo umugore yamuteguriye agahita yinjira mu buriri umugore mushyuka ukamwica yari amwiteguye yari ibiryo by'ubushyushyo yagize gute yatwitse umugabo bikarangira nta n'inyinya amweretse njye nabyo biri mu bisenya urugo ugasanga n'intwa kandi kantu kaba gasekeje cyane ugasanga umugore n'umugabo mu buzima bwabo ntibajye baganira na rimwe baganira wa munsi bagiye kumubaza ibyo kurya byashize abana bakeneye imyenda abana bakeneye ibi ngibi kandi icyo kiganiro cyabo kiba mu rugo hagati yabo ntibashobora kuganira ku bijyanye n'urugo rwabo ntibashobora kuganira ku biri gutuma wenda niba bamaze kudashaka kuma n'ibiki ntabwo ushobora kubiganiraho aricecekera nkunda gaceceka ibintu ugasanga byafashe indi ntera buri wese yajya gushaka ikimutabara ku ruhande n'undi kimutabara ku ruhande urwo rugo rutaruganira na rwo ruragatsindwa buri urugo rubi urugo rutagishwa inama urugo rubayeho gutyo na rwo rwose ubwo ntabwo aba ari sawa noneho hari akandi kantu nako kajya gatungura abantu ugasanga umugore yashakanye n'umugabo afite wenda umugabo nyine atabyibushye ari aho ugasanga umugabo arabyibushye azanye nk'inda ukuntu kandi buriya iyo umugabo azanye inda amanza na dick igenda nimba ari iragenda pe anzi igendera mu nda bigatangira kubangamira umugore yaba yararyamanaga nta nda iriho ugasanga inda itangiye kumutega inda itangiye kumubyiga ahe akatangira kumwinena kubera ko ngo yazanye inda wenda kitakimurongora neza kubera inda ugasanga nabyo bimubanye ikibazo ugasanga atangiye kubyanga ugasanga atangiye kujya mwima kubera iyo mpamvu ngo aramupfubya n'ibiki urwo rugo narwo ruragatsinda ntago ruba rwubatswe ni hahandi umugabo agenda yikisha akagura nk'icyana cya kindi kiri bumugejeje kikamukorera akazi kose kubera ko umugore nta keya ntazi kuvuga ati wenda tuzabigenze gutya na gutya bizajya bigenda neza duhindure mbese ibintu bikorwe mu rukundo binaganirwe wapi ntibibaho nta uzasanga kenshi ingaruka zizaba kuri izo ngo zose uzasanga bose buri wese arihugiyeho wa mugore ufite umugabo ufite inda n'iki n'iki byananiye kuganira uzajya gushaka ka gahungu gatoya kakifite umugongo kari nyine kananutse kandi kazamukorera akazi ibintu bikamera neza umugabo nawe ajye gushaka ka kana gashaka amafaranga gagifite ubushyuhe bw'amafaranga gafite amafaranga kamukorera akazi ibintu bimere neza bataye bose bumva bameze neza bahurira muri salo umwe acaho undi acaho batakibasha kuvugana ejo umwe nibyanga avuga ati ngewe ngomba gusaba divorce ngomba gusaba divorce ibintu bikarangira birangira umwe acishe ndacishe ni rwa rugo rwubatse cyangwa se rwa rugo bari bubatse ruzime ruyonge rumere nk'umuriro mumenye mamazi
usanga ibyo biro nabyo niyo mpamvu uvuga amadivorce yabaye amadivorce mu ngo kandi ikintu burya kenshi gituruka kuri sex gituruka kuri sex umugore ntazirirwa mu rugo kwiteguye nawe waciye mu byana wagiye kwisambanira wagiye ahagana hehe nawe ne byagenze gukina gutya ngo azihanganire reka reka nawe azaca ahandi noneho nawe usange niba we warugeze igihe cyo kugaruka usanga umugore nawe yaragiye usanga umugore nawe yagiye muri za ngeso wari urimo kandi byatewe nawe niwe wazimwigishije usange byagenze gutyo hanyuma noneho kuri wundi ufashe onapo nawe uzasanga nta ukuntu utigeze umuganiriza burya ibintu byose biza mu biganiro umubaza ute se byagenze gute se nkukorera nabi se niki umugore nawe atekereza kubwira ati wenda kuva nafata urushinge numva muri njye ntabishaka ku buryo mwana afata agahindura ubundi buryo mukana bwo kubumira neza kuboneza urubyaro ni byiza yego ariko nanone wenda hajemo imbogamizi imeze gutya yatumye musenya mubiganiraho mukajya kwa muganga bakabahindurira ubundi buryo buri bumere neza naha urwanyu rukubakika neza kuko waganiye nawe naho numureka za kuko ntago aba akibitekereza bibenye ibyana muvuye mu masaha bireka naho ujye mu bandi bana cyangwa se ujye kurongo inda n'ibiki urugo rusenyuke pe bisigare rwose bimeze nk'aho hatigeze hubakwa kandi nanone ikindi kuri rwo rugo rutaganira ruticara ngo rufate umwanya abantu baganire abantu bamenye ngo se hapfa iki habaye iki hari iki usange niba wenda umugore wawe atakikuvugisha hari impamvu hari abagore babona ibintu ugasanga barashishetse ntibavuga ashobora kuba yarabwiwe amagambo aya n'aya n'aya akicecekera nawe ushobora kuba warabonye muri telefone harimo abagabo n'abana ukicecekera ntimuzi kuganira ahubwo buri wese akifatira umwanzuro wo guca hirya undi agaca hino ese mwiciye mukaganira mukareba ikibazo gihari se ko byahindutse ko mbere hari hameze gutya ese ko mbere byari byaragenze gutya ese ko twakoraga bino n'ejo tugakora bino n'ejo tugakora bino muri mwebwe ni mu kiganiro ariko iyo mwaganiye mugahuza intekerezo mukaganirira hamwe ibintu bigenda neza ugasanga urugo rwubakitse neza burya niba umugore baravuga ngo ni mutima w'urugo niba wowe uri umugore ukabona urugo rwawe hari ibintu bitagenda neza ugomba kuganira nawe ukumva ibintu bimeze neza ukabona uko urugo nyine rwawe rwubakitse gusa hari uwo bata hari ubarobo ntawe uhanutse hari umugabo hano rwose ugasanga baguru wamushumurije hari n'umugabo ubwira ushaka kuganira akagutuka akakwanagaza akaturambaza icyo wagiye umenya kuri uwo mugore akanagucyurira n'ibyanyu byose burya ngo nawe hano wahanutse ukamugira inama ukamutwara gakeya hari igihe rwose yanga kumva ugasanga aragututse ntashaka inama zawe akagucyurira akakwibutsa iwanyu akakwibutsa aho wavuye akavuga ati dore umaze kuzana ibuno nibere none utangiye kujya umbwira ubusa ugasanga ariko nawe ubibonye bigenze gutyo uca bugufi ukinginga kuko burya nta ntare ebyiri zibana mu rugo ibyo ari byo byose umwe agomba kuba intama umwe akaba intare undi agacira bugufi undi niyo mpamvu rero ugomba guca bugufi igihe kikazamuhindura cyangwa se nawe mukanamusengera agahinduka hanyuma noneho kuri ba bandi wa mugabo wirwa ku matelefoni sinzi wenda akazi karahagaze ni byiza uri kuri WhatsApp ntushobora kureba ibintu byakumarira umumaro ntushobora kureba ikintu cyatunga urugo rwawe nta kindi iki ahubwo ni ukuri kureba kuri WhatsApp ureba bwa bukobwa bwiza bwambaye ubusa bwa byose nta cya kintu kitazaguteza imbere na gato akaba ari icyo wirirwa mukiri gutesha umutwe umugore utesha umutwe umugore kandi ariko ibyo bintu ni si sawa ukisubiraho ukavuga ati njyewe ngomba kugendera kuri iki kuko guhora no kuri ama telefone adafite umumaro nta mumaro biba bifite pe ni byiza ko ureba icyakuba ku rugo rwawe icyateza imbere urugo rwawe bavuga ko kenshi sex cyangwa imibonano mpuzabitsina ihuza abantu cyangwa se igatuma bubaka urugo ariko rimwe na rimwe irarusenya iyo ikozwe nabi burya imibonano mpuzabitsina ikozwe nabi isenya urugo rugasenyuka rukanirimuka burundu burya umugore n'umugabo bakicara akanavuga atakoshereje ubundi imibonano dukora uyumva gute ese iyo mbikora gutya bimeze gute kuri uruhande rumwe n'urundi ukagenda mubivugana ukavuga ati ariko se buri munsi buriya ni sawara ugasa mukajya n'ibihe mukitegurana nk'abantu
batabana kwa kundi munakumburanye ibintu bimeze neza nta mpamvu yo kwiga mudonda aho mudonda mudonda aho nta byishimo mugomba gutegura happiness yanyu mudi ibintu bikagenda neza ikiganiro nakagaruka dusoza ndabakunda cyane by'umwihariko abantu bagisha inama bakababaza ibibazo ni ukuri ndabakunda cyane ciao ciao.